Muraho neza ndabasuhuje cyane aho muri hose. Ndi umudamu w'imyaka 45, ndi umunyarwandakazi, ntuye mu gihugu cya Uganda, mfite umwana umwe w'umukobwa. Nifuje kubasangiza ubuhamya cyangwa urugendo rw'ubuzima bwanjye, kuko nari umudamu nkiri muto nakundanye n'umusore, ndamukunda pe, ndamukunda, ariko mukunda abatankunda. Ndamukunda kuko yari we nari nkunze bwa mbere, numva nyine ari we numvaga maso yanjye n'umutima wanjye ari we unyerekejeho. Ndamukunda ariko mu by'ukuri we ntiyankundaga, kandi akanabimbwira ko atankunda, agahora abimbwira ku buryo yambwiye ko no mu bakobwa yumva azarongora ntarimo. Ariko njye kuko namukundaga ndamubwira ni wowe uzareke kunkunda njye nzagukunda. Numvaga bizahinduka, numvaga rwose urukundo mukunda ruhagije. Twaje gukundana, naje kumukunda nkomeza kumwihambiraho, antera inda. Maze kuntera inda numvaga ntacyo bimbwiye gutwita inda ye, kuko naramukundaga cyane. Amaze kumenya ko ntwita inda ye rero kiba ikibazo, aba ngombwa ko ntegeka kuyikuramo. Nanga kuyikuramo, ariko andusha imbaraga, ajya kunshakira imiti ntabizi, ankuzamo inda ku ngufu. Ariko kubera Imana, buriya umuntu Imana yavuze ko azabaho abaho. Umwana inda yanze kuvamo, umwana niwe uriho, niwe umukobwa afite. Imana rero ni nziza buriya, niyo twaba dukora ibyaha ariko ibiturindiramo, ikatugirira neza, ikatugirira imbabazi. Umugabo rero nakomeje kumwihambiraho, ndabyara, kandi mbyara tutabana kuko yaje kunyirukana nyuma yo kunkuzamo inda yanze kuvamo. Arambwira ngo naramubeshyaga, nta nda afite. Ariko nasubiye iwacu ndabyara, umwana arakura, mara imyaka 3. Nyuma y'imyaka 3 twakomeje kujya tubana nyine, njye nkamwihambiraho, nkamwishyira. Agezeho hari yatekereje ko mubujije amahoro, turashakana, turasezerana byemewe n'amategeko, turabana. Umwaka wa mbere ariko ari za nduru, twabanye nkubitwa, twatangiranye ubuzima bw'urugo nkubitwa, ngaharikwa, nkazanirwaho abagore mu nzu, nkabyihanganira, nkavumubwira nti naje kubaka, kuko numvaga mukunda pe, numvaga mukunda cyane. Narabuze ukuntu namwikuramo. Akagira ubwo azana abagore mu buriri bwanjye, nkabimenya, ariko nkumva sinamureka. Yankubita, nkahukanira mu kindi cyumba, sinsubira iwacu. Hari n'ubwo yankubise, ambulance ariza bahuruza ambulance, niyo yanteruye banjyana kwa muganga. Ariko mva kwa muganga nsubira mu rugo, kuko nakundaga urugo rwanjye, nakundaga uwo mugabo. Uko namukundaga we ntiyankundaga pe, nyine nkabibona ko atankunda. Hari n'ubwo nagiye iwacu, aza kuncyura, asaba imbabazi, ati rwose sinzongera. Turongera turasubirana. Igihe cyaje kugera rero turimuka, tujya mu ntara aho yakoreraga. Ubuzima bukomeza kuba bubi, noneho no gukora n'imirimo arabihagarika, kuko akazi nakoraga Imana yampaye n'umugisha, ngakora bikaza. Ntangira gufata inshingano z'urugo, zo gukorera urugo, kwishyura amazu, inzu twabagamo, kwishyurira umwana, abakozi, mbese ntangira inshingano noneho z'umugabo, kandi ndi umugore, kandi mfite umugabo. Kandi muri ubwo buzima bwose ariko nkubitwa, ngahora mbese nahoraga ku nkoni nk'igisambo. Umutima wanjye wagezeho urananirwa. Tumaranye imyaka 10, urananirwa. Ibikomere byari byinshi, abaturanyi bari babizi, bahoraga bandwaje inkoni, kugeza igihe fashe icyemezo turatandukana. Tumaranye imyaka 10, nihanganye imyaka 10, nkubitwa imyaka 10, ndayihangana, ndangije ndamureka, turatandukana. Tumaze gutandukana, ubuzima nyine bwakomeje kuba atari bwiza, ariko kuko nari mumenyereye ubuzima bwo kwibana, bwo gukora imirimo ya kigabo, kandi ndi umugore, n'undi nakomeje kubikora. Ubwo dutandukanye hashize imyaka 2, mfata icyemezo cyo kuva mu Rwanda, njya gushakishiriza ubuzima Uganda. Ngeze Uganda, ibyo nkora Imana ikomeza kumpa umugisha, ariko mfata ikindi cyemezo cyo kuvuga ngo Uganda ntabwo wayibamo udakijijwe. Udakijijwe ubwo waba uri umusambanyi, cyangwa se ukora ibyaha nyine ko wishakiye. Mfata icyemezo, njya mu rusengero, ndihana, ndakizwa, nkora imirimo y'Imana, mpabwa inshingano mu itorero, kuko numvaga nta handi buhungiro nzabukura. Cyane ko nafite umwana w'umukobwa, ngomba kumuha uburere, ngomba kumwereka inzira nziza, kugira ngo atazahura n'ubuzima nabuye nabwo. Kugeza iyi saha rero, maze imyaka 12 ntandukanye n'umugabo, ariko tumaze imyaka 3 dukoze divorce twayikoze 2019.
ubu rero ku myaka mfite numva nifuza umugabo twabana, umugabo wamara agahinda, umugabo wampoza amarira, umugabo wankunda atari njye umukunda. Yes, nanjye nzamukunda kuko nankunda nzamukunda, urukundo ndarufite, ariko nifuza umugabo uzankunda nanjye nkamukunda, tugasazana tukubakana. Nifuza kugira urugo rwiza rurimo amahoro, rurimo ubwumvikane. Nifuza umugabo, sincagura umugabo umuremure cyangwa umugufi, ntabwo ncagura uruhu cyangwa ubwoko, ariko ndifuza umugabo ukuze uri hejuru y'imyaka yanjye, niyo yatangira ku yanjye 45 kugera kuri 55. Ntabwo nshaka abasore, nta musore nshaka rwose, kuko abasore batesha umutwe, nabo baba bashaka kubarera, kandi abagore twe dukeneye kurerwa, dukeneye gutumira nk'abana, natwe twumva dushaka ko batwitaho. Hagati aho rero nifuza umugabo wo kubaka, ntabwo nifuza uwo kunkunda ngo agende, nifuza uwo tuzabana, umugabo ufite ubushobozi, nanjye nkava mu buzima bwo kwibana, bwo kwiyitaho, nkagira unyitaho. Umugabo ufite ubushobozi rwose niwe nifuza. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha.